Imana tuje imbere tuzagusengerwa abari mu gihugu cyacu abari ku migabane itandukanye y'isi twongeye kubaha ikaze ni Harerimana Wellars n'ubundi dushima Imana ko Imana iturinze kandi Imana ibanye natwe hari n'abantu bamaze iminsi bambaza amakuru ya Bob ku buhanga bw'ibyuma turi kumwe na Bob nawe arahabaye Imana nishimwe tugiye gutangira dusenga ariko ntitwabura kubashimira abantu badusengeye abantu bakoze subscribe abantu bakoze share abantu mwese Imana ibamugisha hano kuri share bagahereza abantu ijambo ry'Imana Imana ibamugisha ndetse n'abaterango bagusengerwa mwese aho muri badusengera inama zanyu turazemera muri abantu umumaro Imana ibahe umugisha ndagira ngo dusenge hanyuma tukane ijambo ry'Imana kandi ntabwo nabura kukurarikira gahunda y'ejo mu materaniro kuwa gatatu dufite ibihe byiza ndakuraritse ngo uzaze tubane ejo kuwa gatatu blukiri ya mbere kuri ADPR guhaye ikaze ndazi neza ko uzahembuka kandi uzahaherwa umugisha wowe uri mu gihugu cyacu ukaba washobora kuhagera uri mu mujyi wa Kigali ukabasha kuhagera tuguhaye ikaze muri gahunda yo gusengera ibyifuzo ejo kuwa gatatu reka dusenge hanyuma tuganira ijambo ry'Imana Mana tugushimiye kuri Imana nziza tugushimiye kuri Imana ikomeye tugushimiye kuri Imana ihambaye tugushimiye kuri Imana yo kwizerwa tugushimiye kuri Imana yo kwiringirwa tugushimiye ko warinze igihugu cyacu tugushimiye ko warinze itorero tugushimiye ko warinze ababyeyi ukarinda abagabo ukarinda abakobwa tugushimiye ko waturinze tugushimiye ukomeje kutwimana nushimwe nuhabwe icyubahiro izina ryawe niryamamare hose Uwiteka reka ubwami bwawe buze imbaraga zawe ziganze muri byose ukuboko kwiza kw'Imana kuganze muri byose umuntu wese ugiye kumvira ijambo ahemburwe n'iri jambo umwuka wera amushyigikire ijambo rimubohore ijambo rimukize ijambo rizure ijambo ryawe rikuraho ibikomere rigatanga ubuzima fasha buri muntu wese tugiye kubana muri ijambo mu izina rya Kristo wa Nazareti amen Mana ishimwe ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana riri hano muri Zaburi 112 iyi Zaburi ndazi neza ko hari icyo irahindura ku buzima bwawe kuko n'ubuhanuzi Zaburi 112 turahera ku murongo wawo wa mbere ntabwo ari Zaburi nini cyane turayisoma yose kandi ndazi neza ko urahabwa umugisha n'Uwiteka haranditse ngo hahirwa uwubaha Uwiteka akishimira cyane amategeko ye urubyaro rw'uwo ruzagira amaboko mu isi umuryango w'abatunganye uzahabwa umugisha gatatu handitse ngo ubutunzi n'ubukire biri mu rugo rwe gukiranuka kwe guhoraho iteka ryose Imana ishimwe kane handitse ngo abatunganye umucyo ubavira mu mwijima uvira ugira imbabazi nibambe agakiranuka Imana ishimwe gatanu handitse ngo hahirwa ugira imbabazi akaguriza abandi agakora imirimo ye uburyo butunganye gatandatu handitse ngo kuko atazanyeganyezwa iteka uyu ni umukiranutsi ngo umukiranutsi azibukwa iteka ryose Imana ikwibuke nshuti y'Imana karindwi handitse ngo ntazatinya inkuru mbi umutima we urakomeye wiringiye Uwiteka yo Imana ishimwe ndasubiramo hano ntazatinya inkuru mbi umutima we urakomeye wiringiye Uwiteka umunani umutima we urahamye
ntazatinya kugeza aho azabonera ibyo ashakira abanzi be. Ahantu mwitondere, umutima we urahamye, ntazatinya. Uyu ni umukiranutsi, kugeza aho azabonera ibyo ashakira abanzi be. 9, yaranyanyagije, yahaye abakene, gukiranuka kwe guhoraho iteka ryose, ihembe rye rizashyiranwa hejuru icyubahiro. Ku murongo w'10 haravuze ngo umunyabyaha azabireba ababare, ahekenye amenyo ayage, icyo umunyabyaha yifuza kizabura. Imana ishimwe. Ndagira ngo tuganire kuri ubu buhanuzi buri muri iri jambo nkuzaniye ubuhanuzi. Bibiliya yavuze ngo hahirwa uwubaha Uwiteka. Hari amahirwe, hari ibyo abantu bita amahirwe atari amahirwe. Amahirwe ya mbere niyo nshaka kukubwira. Amahirwe si amasambu menshi ufite. Amahirwe si ibifaranga ufite urunze kuri konti. Amahirwe si imiryango ufite. Amahirwe si ubunini cyangwa uburebure, oya. Amahirwe si amashuri ufite. Amahirwe si amatitire wicaranye. Amahirwe ndi kukubwira ni umuntu ufite amahirwe yo kuba yaramenye Kristo, akamenya Imana. Aya mahirwe niyo ayoboye andi mahirwe yose, cyangwa se niyo azana amahirwe yose. Kubaha Imana nibyo bizana amahirwe yose ku buzima bw'umuntu. Kubaha Imana ni ubuzima. Kubaha Imana ni ubuzima. Nibyo bihamagara umugisha wose, nibyo bihamagara umunezero wose, nibyo bihamagara kugira agaciro. Ngaya amahirwe, kubaha Imana. Bibiri ngo hahirwa umuntu wubaha Uwiteka. Ntago amahirwe ari uko ufite umugabo mwiza cyangwa umusheri mwiza. Ntabwo amahirwe ari ukuba waruriye indege ukajya muri Amerika cyangwa mu Bufaransa ukaba uri hanze. Oya, ushaka kuba uri hanze ariko ukaruha. Amahirwe akomeye ni ukubaha Imana. Impamvu aya mahirwe akomeye nta muntu uyaroga. Aya mahirwe ntaturanye n'umwaku. Ishwi, nta mwaku uba muri aya mahirwe. Uwagize aya mahirwe yo kubaha Imana nta mwaku umufata. Ntumutega umwaku ngo mufate, ntibishoboka. Ntumutega iminsi ngo imufate. Ni amahirwe ahamagara andi mahirwe. Ni amahirwe ahamagara ubuzima bukaza. Ni amahirwe ahamagara icyubahiro kikaza. Abantu batabishaka babyemera, batabyemeye, abantu bakwemera batakwemeye, abantu bakuvuga batakuvuga. Iyo wubaha Imana aya mahirwe arakwitaba. Ndakwifuriza aya mahirwe inshuti yanjye unkurikiye. Amahirwe ugira yo kubaha Imana. Kubaha Imana byonyine bituma izina ryawe rihinduka. Kubaha Imana konyine k'umuntu gutuma izina ry'umuntu rihinduka. Iyo umuntu atarakizwa aba afite amazina. Iyo umaze no gukizwa hari andi mazina mashasha bakwita. Tangira kumva bakwita ngo murokore. Murokore bikaba bakwita pasiteri, bakakwita
umukozi w'Imana, umwana wacu. Iyo uri mu byaha nabo baravuga ati yanda irahise. Wabura urambitse umufuka w'umuceri mu nzu akavuga ati umucunga atawuterura. Warambika imashira ati umucunga batayiterura. Ubu ufite amazina y'ubujura, y'umuruho, y'indushi, y'igegera. Imana igukure mu mahirwe mabi, igushe amahirwe mazima mu izina rya Yesu. Ibyo wita ko ari amahirwe ni ibizagucumbisha umwotsi. Dore amahirwe ni ukubaha Uwiteka. Ibindi byose nshuti yanjye birapfuye. Kubaha Imana, kubaha Imana iyo bifatikanyije no kugira umutima unyuzwe bivamo inyungu nyinshi. Kubaha Imana bituzanira ubuzima tudakuye mu muryango. Kubaha Imana bikuzanira agaciro. Kubaha Imana bikuzanira imibereho. Kubaha Imana bikuzanira igikundiro. Kubaha Imana bikuzanira ubwiza. Kubaha Imana bidukiza ibikomere. Nta wundi muntu wari kuzagukiza igikomere. Ibikomere ntiwabijyana kwa muganga ngo bikire, ariko kubaha Imana, Imana ikuvura ibikomere. Kubaha Imana tuwakura ijambo ry'ihumure riduhumuriza. Iyo umuntu yubaha Imana yumva amakuru y'ijuru. Hari ijambo ry'ihumure riza, hari ijambo umuntu abyirwa n'ijuru. Ijambo rikaba ijambo, Imana ikarinda ijambo, ikariherekeza rikazarisohoza. Kubaha Imana tuhakura amakuru. Ndakwifuriza kubaha Imana, amakuru adasaza atagangara. Yewe ukajya wifuza urupfu kandi warashatse. Iyo twubasha Imana ngo umuryango w'abatunganye, Niba uzahabwa umugisha. Ubwo uri gusenguruka amakaritsiye Yesu ugenda mu byumba cy'amasengesho ugenda, ntabwo uri gusaba Imana umuryango w'abatunganye. Uri kwiri gusanga Imana uzamuhungu muremure, uzamuhungu ufite imodoka, uzamuhungu urangiza kaminuza. Ibyo urabipfana bakajya gukubita ibipfusi. Iyo ukagaga, dore icyo ukwiye gusaba. Saba Imana umuryango w'abatunganye. Tro enemando lepa. Ntabwo ndi umwana muri iyi nzira y'urugo. Maze imyaka 15 ugiye kwikubita nubatse urugo. Kuba nkiri kuri mikoro mvuga Imana nuko hari umuryango mwiza Imana yampaye. Iyo wubatse urugo rubi ntubasha no gusenga ntibikunda. Iyo ugize umuryango mubi ntabwo ubasha no kubwiriza. Urarya nta nubwo ibiryo bimirika, ntiwabona ibitotsi. Bibiliya iravuze ngo umuryango w'abatunganye. Mama we, umva icyo ukwiriye gusengera. Ukwiye kubwira Imana ngo ndifuza umuryango utunganye. Umva mushiki wanjye, icyo ukwiye gusengera. Ukwiye kubwira Imana ngo papa wambabariye ukangirira neza, ukandemera umuryango utunganye. We uzi kuba utakusinda, utankura umogi. Umugabo agataha yujuje, ari gutura umubi w'inzoga zizamukira mu mazuru. Hari n'abajya kubazana basina umuhanda bakajya kubatora mu muhanda aho baryamye. Urugo rw'ibikomere. Abantu benshi nubwo bazubatse zirimo ibikomere. Saba Imana ngo Uwiteka uyu muryango wawe uhinduye ukaba umuryango w'abatunganye. Uzurugo utashobora kwicara n'umudamu ngo mujye inama. Uzurugo udashaka kwicara n'umugabo ngo mujye inama we. Uzurugo udashaka kuvugira umudamu wawe umugabo ngo musohokane mujye ahantu mujye gusangira basi n'akaburusheti we. Uzurugo udashaka kubwira umugabo ngo muzatahane mu bukwe. Urw'Imana izarukurinde mu izina rya Yesu.
ndagusaba ngo Imana iguhe umuryango w'abatunganye niwe uhabwa umugisha. Hepfo havuze ngo iki? Havuze ngo ubutunzi n'ubukire biri mu rugo rwe. Gukiranuka bizana umugisha, bizana amafaranga, bizana amahoro, bizana ubuzima, bizana icyubahiro, bizana ubwiza. Ntabwo birirwa bishakisha. Iyo uri muri Kristo neza, Yesu Kristo akuremera ubuzima. Gukiranuka bizana amavuta, gukiranuka bizana imbaraga, gukiranuka bizana umugisha, gukiranuka bizana icyubahiro. Haleluya! Gukiranuka bizana ubuzima muri Kristo Yesu. Iyo dukiranuka tugenda hejuru y'amarozi ntagire icyo dutwara. Bibiliya iravuze ngo muzarya ibyica ntacyo bizabatwara. Ngo ubutunzi n'ubukire biri mu rugo rw'umukiranutsi. Dore ubukire bwa mbere tugira ubukire bwitwa gakiza, ubukire bw'amahoro. Abantu ntabwo bazi ubukire. Ubukire bwa mbere ni amahoro Imana iguha. Bibiliya iravuze ngo muri ibyo yaravuze ngo amahoro Yesu aha abantu be ntagira akagero, ntarondora. Hari amahoro Yesu atanga. Ubukire bwa mbere iyo twakiranutse Kristo aturemera amahoro. Ahatari amahoro akashyira amahoro. Ndumva umwuka w'Imana ambwira ngo hari abantu Kristo agiye kuremera amahoro. Iyo ukijijwe Kristo akuremera amahoro. Oh, haleluya! Yesu akuremera amahoro nshuti yanjye. Iyo ukijijwe Yesu akuremera amahoro. Kabiri, aguha ubutunzi. Ubutunzi bufatika. Imana izi ko ugomba kurya, Imana izi ko ugomba kwambara, Imana izi ko ugomba gukora, Imana izi ko ufite amenyo, Imana izi ko ufite igifu, izi ko ukeneye kurya, Imana izi ko ukeneye gukora. Niyo yashize inzara mu nda yawe, niyo yashize amenyo ngo arye. Umaze iminsi utari mu masengesho amenyo aba yafatanye. Imana yakugeneye kuzagira ubutunzi. Kura ibyaha mu buzima bwawe, Yesu azazana umugisha mu buzima bwawe. Ndabisubiramo. Kura ibyaha mu buzima bwawe, Yesu azazana umugisha mu buzima bwawe. Bibiliya iravuze ngo umukiranutsi umucyo umuvira mu mwijima. Oh, leta yasika. Umukiranutsi ubwiza bw'Imana, imbabazi z'Imana, ineza y'Imana, amahoro Yesu atanga. Umukiranutsi umucyo umuvira mu mwijima. Mu gihe abantu bari kumurebera mu bibazo, Imana ibiri kumurebera mu mucyo. Mu gihe abantu ngo asaziye iwabo, Imana ibiri kubona agatimba agiye kwambara. Mu gihe abantu ngo abateje cyamunara, Imana iri kure uburyo Imana ikwiho cyamunara. Mu gihe baba ngo azasara, Imana iri kure uburyo aziga. Umukiranutsi umucyo umuvira mu mwijima. Mu gihe uri mu mwijima, umwijima usobanura ibibazo. Abantu mu gakiza nkurikiye, umwijima ntabwo ari uyu mwijima wa nijoro. Ni umwijima ubwira abantu, ukakubwira amanywa y'ihangu, izuba rirashe, umwijima ugacana ku buzima bwawe. Wajya ureba ukabura inzira. Ngo umukiranutse aho ngaho, ngo aho ngaho, ngo umucyo w'Imana ujye umanuka. Ngo wamanuka ahari umwijima hakaza umucyo. Umukiranutsi umucyo muvira mu mwijima. Rubanda bamuhanze amaso, barimo bavuga ngo nukuri arasebye, bavuga ati uriya mwana ararushye, ntacyo azapfa yimariye. Iyo dukiranutse ubwiza bw'Imana buraza. Hari umuririmbyi baririmbye avuga ngo nitwitaye ku bidukurura, ntitwitaye ku biduca intege, twebwe turakomeje. Gukiranuka ni ukutita ku bigukurura, ni ukutita ku bigushuka, ni ukutita ku bikunabura, ugakomeza inzira yo kugana mu ijuru. Umucyo w'Imana ukuvire mu mwijima mu izina rya Yesu. Umucyo w'Imana ukuvire mu rugo rwa mama,
ndahanuye ngo umucyo w'Imana ugusange muri ibyo bibazo urimo. Umucyo w'Imana nugusange muri ayo madeni urimo. Umucyo w'Imana nugusange mu urwo ruzo rwo kubura akazi. Oh la shala bori ya mandorepa. Umukiranutsi ngwazibukwa. Haleluya. Umukiranutsi twasomye ngo umukiranutsi arashingana ngo umukiranutsi azibukwa iteka ryose. Mbaza abanyabwenge iteka rirangirira he? Iteka nirirangira. Umukiranutsi ngo azibukwa iteka ryose, bivuze ngo nubwo bari kukurebera muri ubuzima isaha iyo ariyo yose watungura abaguhanze amaso. Umukiranutsi yibukwa iteka ryose. Pro ene kosika drepa. Imana ikwibuke. Umukiranutsi ngo azibukwa iteka ryose. Abantu baramwibagirwa ariko Imana nimwibagirwa. Abantu bamuvaho ariko Imana nimuvaho. Abantu baramusiga ariko Imana yo ntimusiga. Abantu baramutererana ariko Imana nimutererana. Lota elemandola. Abantu bamuha iminsi yo guseba ariko Imana yo ibiri kumwe nawe. Abantu baramuvuga bagera mu gitondo bamuvuga bakageza nimugwa muvuga Imana iri kuvuga ngo nzakubaka nzakurengera. Umukiranutsi yibukwa iteka ryose. Abantu bamuha iminsi yo guseba bakavuga ngo ntazapfa yimariye, Imana ikavuga ngo nzakwibuka. Ya nduza umuntu Imana itabaye, nduza umuntu Imana itabaye. Abantu bamuha iminsi yo guseba bakavuga turi yaziyahura, Imana ikavuga ngo nzakwibuka iteka ryose. Umva pfubyiwe, Imana izakwibuka. Umva mupfakazi, Imana izakwibuka. Umva upfiriye ku irembo, Imana izakwibuka. Umukiranutsi Imana iramwibuka, kandi imwibuka imwubakira izina. Ntabwo imwibuka gusa nk'uko abantu. Umuntu arakwibuka ngo aro mukankundi meze neza, hari hashize iminsi tutavugana, akaba arakwibutse nuko umuntu akwibuka ngo shango nari gukumbuye bikaragira. Iyi Imana ikwibutse ikwibuka ikubakira izina. Imana ikwibuka igukura mu myaku igushyira mu mashimwe. Imana ikwibuka ihindura amateka yawe. Imana ikwibuka ikuvana ku gatabureti igushyira ku ntebe. Imana ikwibuka ikuzamura mu ntera. Imana ikwibuka ikubakira izina abantu bagutangarira. Imana ikwibuka wambara agatimba baravuze ngo ntuzakambara. Imana ikwibuka baravuze ngo uzasazira mu bukode ikakwibuka uhabwa inzu. Imana ikwibuka baravuze ngo ntuzabyara ukabyara bahari. Nzu umubyeyi Imana yibutse bita Elizabeth, yamwibutse abantu baravuze ngo uzasaza utabyaye, Imana imwibutse imuha umwana w'amateka. Iyi Imana ikwibutse ntikwibuka nk'abantu, ikwibuka nk'Imana, ikakwibuka ukubakira izina. Ikwibuka yubaka izina ryawe. Haleluya. Imana ishimwe. Imana irakwibuka ikakwibagiza ibikomere wagize. Imana irakwibuka abantu bari bakuza ubabaye bakasura umuntu w'Imana. Iyi Imana ikwibutse n'abakuvumye bakwita umwana. Iyi Imana ikwibutse umuryango wagutaye urakugarukira. Iyi Imana ikwibutse n'igihugu kirakumenya. Iyi Imana ikwibutse tate wagutaye arakwibuka. Iyi Imana ikwibutse umugabo wawe arakwibuka. Iyi Imana ikwibutse baguha agaciro mu buzima bwawe. Ndabona abantu Imana yibutse. Traremo takosika defo enemo. Imana ikwibuke. Imana ikwibuke. Umukiranutsi azibukwa iteka ryose. Umwuka w'Imana arambwiye ngo nze ntangaze ubuhanuzi ko hari abantu Imana yibutse. Abantu ntibabibutse ariko Imana ije kukwibuka. Ubwo mperuka nababwiye ijambo rivuga ngo nzakubaka.
ryari ijambo nababwiye amateka y'Abisirayeli ubyo bari barasenyutse bava mu byabo, barasenyuka batakaza ibyiringiro, ariko Imana iza kububaka. Na n'ubu ndagarutse kuko umwuka w'Imana mpaye iri jambo. Iryo jambo nirababwiye ngo hari Imana yubaka ikibagiza umuntu ibikomeye naho umuntu yasenyutse ikahasana. Umukiranutsi aributswe, akira kwibukwa n'Imana mu izina rya Yesu. Ndagira ngo ngutangarize wowe nkurikiye hano kuri gusengarwa, wowe wakoze subscribe, wowe ukunda ijambo ry'Imana. Ndagira ngo utangarize ko imbaraga zaguhambiriye zitazakomeza kuguhambira. Imana ikwibutse, imbaraga zaguhambiriye numenya aho zinyuze. Imana ikwibuke. Tro ele paya gosika. Bibiliya yavuze ngo ntazatinya inkuru mbi. Iyo Imana ikwibutse kwibagiza inkuru mbi ziri ku buzima bwawe. Uzi inkuru mbi zikuriho, uzi inkuru mbi ziri mu muryango wawe, uzi amajwi akuraraho, uzi arara kubwiriza, uzi uburyo abademoni bari gusakuriza, uzi ibigambo bikuriho, uzi imibare ufite, tukireba kwiranga muntu ishwi, uzi uburyo byagucanze. Ngo umukiranutsi ntazatinya inkuru mbi, ngo umutima we urakomeye, ngo umutima we urahamye, ntazatinya. Umukiranutsi basiba agasoko, Imana igafukura kandi. Umukiranutsi bavuga ko arangiye, Imana ikamwubakira izina. Umukiranutsi ntakangwa n'izuba ryacanye. Umukiranutsi ntakangwa n'abiracitse. Je kukubwira ngo ambara imbaraga zo gukiranuka, Imana ikubakira izina mu izina rya Yesu. Tro ene mandore pa. Je kukubwira ngo ambara imbaraga zo gukiranuka, Imana ikubakira izina aho utari ufite izina. Ndabona abantu Imana igiye kubakira izina. Je kukubwira ngo ambara imbaraga zo gukiranuka, Imana ikubakira izina muri karitsiye. Imana ikubakira izina. Nzi umwana w'umukobwa Imana iherutse kubakira izina. Mu muryango baramubwiye ngo ntazapfa akoze ubukwe. Yari amaze kugira imyaka 43. Nawe yakireba koko akabona azapfa adakoze ubukwe. Haramagara mbwa atari ko se mukozi w'Imana, koko nkuko bambwiye ngo nzapfa nakoze ubukwe, ko mpfuye nakoze ubukwe. Ararira, asanga hano kuri gusengarwa, ararira ati koko mpfuye nakoze ubukwe. Nsenze mbone yakoze ubukwe, mbone imodoka. Ntabwo ari kuzi ko mbone imodoka mbone uzakora ubukwe. Harambwa ati ubwo bukwe ubwo ngubwo ni urupfu ruzaza nkapfa bakashingura. Sigaye nikanga urupfu, ngiye gupfa kuko 43 irageze. Umukiranutsi azibukwa iteka ryose. Naho abantu bashiraho akadomo, Yesu ntiyashizeho akadomo. Abantu bagushingura, Yesu atagushinguye. Abantu bashinguye Lazaro, Yesu atamushinguye. Haleluya! Trarefa! Abantu bashinguye Lazaro barorosa, bakora n'ikiriro baravuga ati Lazaro twagukundaga ariko urapfuye. Yesu ahari mu giterana harimo akiza abantu, we yamureba akabona bazongera kujyana kubwiriza no gusengera abantu. Hari abantu bagushinguye ariko Yesu ntiyagushinguye, ugiye kwibukwa n'Imana. Turi gusenga, ndamubwira n'Imana, ndabona ubukwe ati ni urupfu. Nariko si urupfu, mbonye umusore mwiza muremure. Atambwira ati we, ati nagiye senga mbwira Imana ngo izamusore mwiza muremure. Uramubonye? Ndamubonye pe, Imana izamuguha. Ataha ari kure, arambwira ati urakoze kumumuriza, naryo sinarindi herutse. Ntisawa, ariko si guhumuriza, Imana izabikora. Nyuma y'icyumweru kimwe avuye hano, hari igihe usenga ukagira ngo Imana yarabyumvishije. Hari isaha y'Imana iri ku buzima bwawe. Nyuma y'icyumweru kimwe avuye hano, Imana imuha umufiyanse.
akora ubukwe ubu aratwite yakoze ubukwe bwiza abantu baratangara budufite abantu bavuga ngo beretswe umuntu utarakuganirije urushe ntazakuganiriza ari uko wasubijwe abantu gamamagara yari yarambwiye nanjye nareretswe kabase kumuremera hari igihe ugeragezwa n'abagusengeye nanjye ndi umukozi w'Imana nabo bakakuboroka hari igihe ugeragezwa n'abakozi b'Imana agakuraho nomero bati uyu nguyu we ni ntagangare bagakuraho nomero ariko Imana ntiyakuyeho nomero humure umukiranutsi azibukwa iteka ryose ndagira ngo usengere ukeneye kwibuka kw'Imana nta kindi ukosora nugukiranuka Bibiliya yaravuze ngo yaranyanyagije ngo yahaye abakene ngo gukiranuka guhoraho iteka ryose ariko haranavuze ngo umutima urakomeye urahamye ntazatinya ngo kugeza hazabonera ibyo ashakira abanzi bawe bari imbere yawe abanzi bawe bakuri inyuma abanzi bawe bitambika mu byawe abanzi bawe bahaguruka ubuzima bwawe abanzi bawe bahaguruka amasezerano Imana ibegezeyo ibatembereze ibibegejeyo ibahereze weekend ibegezeyo bazatungurwa babona Imana iragutabaye ibasinzirize nk'uko yasanze Petero ari muri gereza yasanze Petero muri gereza ifata abanzi irabahunikiza barahunikira nta numwe yigeze amenya yuko Petero asohotse muri gereza ndahanura ubuzima bwawe Imana ifata abanzi bawe ibasinzirize wakire gutabarwa kuva mu ijuru mu izina rya Yesu shuti wo harunkurikiye hano kuri gusengarwa ndagira ngo inama ya mbere nkugire nimba udakijijwe fata umwanya ubwira Imana ngo mwami mbabarira ibyaha byanjye ibyo nakoze byose ubimbabarira fata umwanya ubwira Imana ngo Mana mbabarira ibyaha byanjye narakubabaje nagiye mu mafuti sinakiranutse sinitwaye neza sinirinze sineza imbuto narasambanye nagiye mu nzoga nagiye mu bigare narasomanye sinababariye fata umwanya uboroge ubwira Imana ngo mwakubaho witeka mbabarira ya mafuti yanjye Imana irakubabarira ukimara kubivuga akira imbabazi z'Imana nimba utari hano hafi ngo waza mu rukito gusengere egera urusengero rukwegereye urwegere urubwe ngo nukwinakire Yesu nk'umukiza ndakizwa ejo nabashyireho ubuhamya bw'umugabo wari waraguye aragwa mu byizerwa yumva gusenga rwarayumva arakizwa asubira mu rugo rwe maraza zaramutwaye ndakwifurize nimba nawe waragukageraho uva no mu rugo rwawe Yesu nagufate usubire ku murongo ukizwe mu izina rya Yesu kuko umukiranutsi azibukwa iteka ryose hanyuma ndavugana nawe kandi wari usanzwe ukijijwe ariko wasubiye inyuma uragwa kubera iminsi n'ibihe kubera intege nkeya kubera gahinda kubera gutinda kw'amasezerano n'ingaruka nzabwira uburyo gutinda kw'amasezerano kwatumye abizera bava mu byizerwa baragwa kuko bayategereje igihe kinini bayabona eremo tra erefai nimba wari umaze igihe wumva urambiwe kubw'ibyo Imana yakubwiye ongera ubwira Imana ngo Mana nkugiriye icyizere iteka ntabwo uzi igihe rizarangirira iteka ntabwo uzi niba rero cyangwa ejo bundi icyo nzi cyo nuko Imana mbwe ngo umukiranutsi azibukwa shuti yanjye ongera ugirira Imana icyizere kuko n'ubu no hahani ntaho wayihungira urayivumbura aho izagusanga aho wivumbuye uricira inzira izagusanga aho wicira inzira urishingira izagusanga aho wishingiriye uragujye mu kabari izagusanga mu kabari uzajya kwiyahura igusanga aho ugiye kwiyahura bagufata iyahura ntandi hantu usibye kubwira Imana ngo nongeye kukugira icyizere haleluya trefo ndabwubwira we mukozi w'Imana we munyamasengesho wowe wahamagawe na Kristo wowe ukorera Imana wowe uvugira Imana ndajya ngubwira ko hari Imana ije kukwibuka hari Imana yibuka abakiranutsi hari Imana itibagirwa imirimo ndavugana
n'abakorera Imana, ndavugana n'abakozi b'Imana, ndavugana n'abakozi Imana buri muntu mu cyiciro. Uko umwuka w'Imana mbwiye, urwo rusaku niruhagarare, iryo terabwoba nirihagarare, urwo rusaku niruhagarare. Hari Imana izakwibuka, abantu bagatangara. Hari Imana ize kukwibuka. Ndavugana n'abanyamasengesho, hari Imana izabibuka. Ndavugana n'abizera, hari Imana izakwibuka. Ndavugana n'abakozi b'Imana, drone mandore pa barenganye, hari Imana izakwibuka. Akira kwibuka kw'Imana. Bibiliya yavuze ku murongo w'10 ngo umunyabyaha azabireba, ngo ababare, ngo ahekenye amenyo, ngo icyo umunyabyaha yifuza ngo kizabura. Imana itabaye umukiranutsi uwakuroza ahekenye amenyo, Imana itabaye uwizera Imana uwakugambana ahekenye amenyo, Imana itabaye wasenze alopede wasikadro, Imana igutabaye abatifuzaga kutabara basigarana umurage wo guhekenya amenyo. Nubona umuntu ari guhekenya amenyo, ntuzamutindeho, uzave ngo n'umurage wawe niko birivuga. Haleluya! Hari abantu Imana irenganuye, Imana ikurenganuye, bari bazi kuzakomeza kurengana, nta kindi basigarana. Umukiranutsi we yibuka iteka ryose. Ndagira ngo usengere ubwaro ubuhanuzi bwawe. Akira kwibuka kw'Imana, akira kubuka kw'Imana. Nimba urwaye umutwe, fata aho urwaye. Nimba urwaye kanseri, izere. Nimba urwaye igifu, izere. Nimba hari inzoka ujurana urota zigenda ku buzima bwawe, izere ko izo nzoka zirasohoka, zitwa umuriganya ukuriganya umugisha wawe. Nimba urota ibiceri, ikubita wirukana izo za karande. Nimba urota urya inyama mbisi, ni ibigeragezo bihora ku buzima bwawe n'urupfu, Imana irukana urupfu. Nimba urota ayo magare imbere yawe, Imana igukiza amagare mu izina rya Yesu. Lokita enefai, ibintu warose bibi, ndagira ngo wize tugusengere, Imana igukize iyo myaka iri ku buzima bwawe, izo mbaraga Imana zikureho. Nimba urota imbwa zikwirukankaho, irukana za mara ziri ku buzima bwawe, irukana ubusambanyi ku buzima bwawe. Yesu aze guhindura izina ryawe. Lekos enemandore paye. Nimba urota umuyaga ku buzima bwawe, umuyaga usobanura amagambo akuzengereje, ayo magambo Imana yakureho. Nimba urota isekuro ya buri munsi, umenye ko isekuro ntabwo ukura mu gakiza, uhora ugwingiye, ariko ndahanye ubuzima bwawe Yesu aguhe kwaguka mu izina rya Yesu. Mana, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, uri Imana y'ububasha, uri Imana ikomeye, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ubutware, uri Imana ifite ubushobozi, uri Imana ikiza, uri Imana ikora, uri Imana izura, uri Imana irema, uri Imana ikora. Babarira umuntu wese wari warasubiye inyuma, babarira umuntu wese warunaniwe, babarira umuntu wese warucitse intege, umwongera imbaraga. Ukimara kumubabarira ibyamurwanyije, ibyamwitendetseho, ibyamubujije amahoro, amaroza muriho, imbaraga zimuriho, imbaraga z'abapfumu, imbaraga za karande, imbaraga z'abatongera, imbaraga z'abaroga, imbaraga z'abashika, turazirukanye. Dufashe miri imigambi y'abadayimoni ku bana b'Imana. Dusenge abadamu batwite, dusenge abarwayi b'imitwe, dusenge abarwayi ibifu, dusenge abarwayi kanseri, dusenge abarwayi indwara zidakira, dusenge abarwayi sida. Uri Imana ikiza, twatuye gukira aka kanya. Buri muntu wese wari udukurikiye, nuzumvira ijambo, tumwatuye gukira, tumwatuye agakiza. Ibyamuhagurukiye ukubite wegezeyo, ibyamudindije ukubite wegezeyo. Turategetse ngo imigambi y'abadayimoni yose ivunagurwe n'imbaraga z'amasengesho. Ukuboko kwiza kw'Imana kuganze kuri bo. Urakoze Mwami kubikoze mu izina rya Kristo wa Nazareti, amen. Imana ibaho umugisha. Ijambo ry'Imana nakagaruka, nukuri kandi Imana iragukunda. Bamahoro mu izina rya Yesu Kristo. Genda bamahoro. Ijambo ry'Imana nakagaruka, kandi ndazi neza ko nudukomeza kudukurikira, hari impinduka urabona ku buzima bwawe muri ibi bihe, hari impinduka urabona mu muryango wawe. Ndakureke kudukurikira muri iki gihe, muri ibi bihe, kuko turi mu bihe bidasanzwe byo gusengera ibyifuzo, ndetse no gusengera indwara zikomeye, ndetse no gusengera n'imbaraga za karande. Ndakurarike kudukurikira. Turi ku iteme ivuga ngo Imana izakubaka, nawe uzaba wubakitse. Imana izakwibuka, nawe uzatangarira abantu. Izakubaka nawe ubakike. Warasenyutse, ariko Imana izakubaka.
amagambo aragusenye Imana izakubaka. Ndakwerarikira gukurikira iyi gahunda kugeza irangiye, kuko hari impinduka urabona ku buzima bwawe. Yesu akugire neza. Bye bye.